Pastor Theogene ni papa dufite na mama wacu ko mutureba hano twese tugiye dufite amateka atandukanye ye Pastor Theogene yamfashije cyane nakuze ntazi mama na papa ahoraga ampumuriza buri munsi ambwira uti mwana wanjye aho batari ndahari ambwira uti iyo nacikaga intege cyambwira uti mwana wanjye ndi kumwe nawe aramfashije bikomeye cyane kugeza ubu n'abavandimwe mubona abenshi ni abanyeshuri abiga kaminuza wari witangiye muri iyi minsi abandi biga muri segonderi ariko tukimara kumva inkuru twese kubyakira byaratugoye na n'ubu ntabwo turabyakira neza ariko gusa ndizera ko Imana ibatumye bibaho hari impamvu ibatumye bibaho gusa ndabasabye uyu muryango muremure mubona aba bana ni abana banyu ni abana b'abavandimwe bacu hari n'abato ndabinginze muzakomeze mukurikirane imibereho yacu kandi naho ari ndabizi neza uko ari kutureba ndabizi neza ko ari kubona ibyo tuvugira hano ubu nanjye mpagaze rero nshaka kubashimira ibyiza papa na mama bankoreye ariko nubwo agiye kuriya ntakitagira iherezo pasiteri ajya kunyubakira natangiye mukora akimara kugura ikibanza iwacu iyo mubera umukozi mubera umuyedi pasiteri areba imbaraga mfite n'ukuntu nitangaga nkamukorera aza kumbaza ati ariko ko mbona ufite imbaraga cyane izi imbaraga uzikura ubwo nibwo twaganiriye aratangira ambaza abana mfite ndavuga mfite abana bane ambaza umugabo ndavuga nti ndi umupfakazi umugabo yitabye imana ambaza ko ntuye ndavuga reka ntabwo ntuye ndacumbitse komeza kubana gutyo ariko uko yakambwiraga gutyo akicara akambwira ati nyamara ati Imana igiye kuguha inzu ati Imana igiye kuguha inzu ati wihangane ubwo bibaho haciyemo iminsi nibwo yambwiye ati ndi mukazi arambwira ati rero taha ujye mu rugo ufite abashyitsi naratashye njya mu rugo haciyemo umwanya muto yangiye kubona mbona imodoka ziraje imodoka zikiza na mama yari arimo mbona banzaniye ibyo kurya banzanira ibirayi banzanira amavuta ibyo kurya byose bitunze urugo barabinzanira nabayeho neza uko bari aho ngaho mu rugo kubwira umukoresha wadukoreshaga nawe ngira ngo aguye hano mwamubonye arambwira ati nkubira amafaranga y'amabati makumyabiri ati domina ati Imana irambwiye ngo iguhanyuze
ubwo pasiteri aragiye haciyemo iminsi nk'itatu ndi mu kazi arambwira ati ngaho genda ujye mu rugo ufite abashyitsi mba ndagiye ngeze mu rugo ntabwo byatinze kuko nagiye kubona mbona imodoka ziparitse ku muhanda mbona haje heregisi ihetse amabati baraza iraza niyo yaje imbere pasiteri nakurikiraho n'izindi modoka zikurikiraho ubwo baraje amabati barayapakurura barangije baragenda ubwo kubera ko nabaga mu nzu idakinze ntabwo nigeze ndyama naryamye ari uko y'amabati bamaze kuyashyira hejuru y'inzu mbwa ni nindyama bakayatwara pasiteri azavuga ko nayagurishije ubwo nawe ntabwo byatinze kuko yari azi ko ari umuzigo wakizeho yahise ahamagara noteri w'umurenge icyo gihe n'igihe yari yarakoze impanuka nanone ari mu mbago noteri araza ninjye twajyanye aragenda areba ikibanza arangije kukireba aramubwira ati noneho igisigaye ni ukubaka ndumva nta bintu byinshi hari igihe cy'imvura aravuga ati ntabwo twabumba amatafari reka tugure ibiti bagura ibiti biragenda bijya ku kibanza nyuma yaho ashyiramo abakozi nanjye tujyanamo ntabwo pasiteri yigeze anyicisha inzara ntabwo yigeze areba ko agiye kunkorera yahembaga abakozi nanjye akampemba akambwira ati genda nawe ujye kureba icyo abana bari burye inzu nta gihe cyatuyemo ahita afata imodoka ye itunda umucanga kuko umucanga twawukuraga iwe imodoka itunda umucanga turagenda bayitera igipande ubu tuvugana rero inzira ihagaze iri aho ngaho iteye igipande inyuma no muri saro mu bindi byumba ubwo ni ukuvuga ngo mu bindi byumba nta mucanga urimo ariko ubu pasiteri aho ari hose urupfu rwe rwarantunguye na n'ubu kwiyakira byarananiye ariko nizere ko yageze mu ijoro nizere ko imana yamwakira ubu kurya byariwe kwambara n'uwo muntu uko nambaye gutya uru ni urwibutso yasigiye nzajya mwibukiraho yari kumwe na mama arambwira ati ndagushaka ngufitiye impano sa pasiteri none impano mpaye ni iyi ikagenda ngeze ati twakoze ni igitenge na madamu igitenge barakinzaniye nanjye arambwira ati ejo mu gitondo uzaza ufate amafaranga ugiye kukidodesha abana banjye ubwo bari baravuye mu ishuri barabirukanye indi mideni ry'ibirarane byinshi ntari kubasha kwishyura abana bari bamaze kwiga igihembwe cya mbere babirukana icya kabiri bagiye gutangira icya kabiri abana baraza bicara mu rugo na n'ubu turacyicaranye ariko pasiteri akaba yari yambwiye ati uzajya ku kigo mbaguhe fagitire y'amafaranga ngomba kwishyura byari 2027 mbasha kubona 2 mvuga ngo ntangire ngende ngabanya ubwo rero arambwira ati abana bihorere igihembwe cya kabiri ntacyo bize ati bihorere bazajyeho mu kwezi kwa cyenda basubire aho bigaga ayo mafaranga nzaba narayabonye nyishyure
ubu rero pase twahuraga mu muhanda ntabwo yancaga adahagaze ubu ndimo kureba imodoka yose itambutse mu muhanda heta mbona ari akambwira ati ntukajye ugira ikibazo cy'inzara nubona washonje ugeze ukora muri jaride ariko abana barahaburiye nta wundi muntu wamukoreraga muri jaride ni njye simburare simbwirirwe hakaba n'igihe yampaye amafaranga akambwira ati nimero yawe ya telefone niye nkayimubwira akansunikiraho amafaranga nkagenda nkahahira abana ariko ubu ngubu nta kintu kiba imana buri tutakizi hari igihe imana yaba yaramuhamagaye yaranteganyirije n'undi muterankunga ushobora kumfasha kuko yari yarambwiye ati mu kwezi kwa cyenda inzu yawe uzaba warayigiyemo yari yarakoresheje inzugi yatangiye gukoresha inzugi ubwo hari urugi rwo kuri saro n'amadirishya abiri ariko ikiriho cyo ubu nanjye ndasenga ntabwo mba nicaye cyangwa icyo ni uko Imana izansubiza hari igihe Imana izabishaka ibikore inzu yanjye nyijyemo mbe mu mazwi Papa.